Ngire mbasuze mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza cyane mwebwe mwese mwahise bwo gukurikira gahunda n'ibiganiro bya Sports Reporter Media munyemerere muri karokanya tugaruke ku makuru benshi atandukanye agezweho ari kuvugwa ndetse na byinshi bitandukanye bigezweho mu makuru y'imikino by'umwihariko kuri equipe ya Peri Football Club iri kwitegura umukino mu kanya na equipe ya Gadika birumvikana ni umukino uza kuba mu kanya ku isaha y'isaha 9 birumvikana ni kuri uyu wa kane ku isaha y'isaha 9 kuri Kigali Pere Stadium birahabye twa ko ekipe ya Gaditka ariyo iraba yakire ekipe ya Peri Football Club ni mu gihe umukino ubanza kuri Kigali Pere Stadium n'ubundi ekipe ya Peri Football Club yari yabyakiriye Gaditka byanganyije igitego kimbonye kuri kimbonye ibyo ngibyo rero kaba ariyo tuje kurebera mwese Peri Football Club iratsinda uyu mukino cyangwa se iratsinda ibitego bingana gute wowe ubonye video mbere yuko uyu mukino utangira ni ku isaha isa 9 ubwo ngubwo ni update news cyangwa se ndaguhereza byinshi bitandukanye na 11 bashobora kubanzamo nabo ndabafite hano ndabikubwira byose ubundi rambwe bumereze ibitekerezo byanyu kubijyanye n'iyi list y'abakinnyi 11 bashobora kubanzamo bigaragara ko umutoza Thierry Forger yakoze impinduka cyane cyane mu busatrizi hari abakinnyi bamwe na bamwe bagiye kuri bench bitewe n'izindi mpinduka zigomba gukorwa kugira ngo yemuvandimwe ave ya boda insinzi nk'umutoza wa Peri Football Club akaba ni insinzi ya mbere mu mikino ya Afrika ngabakubwira nti wowe utubanye bwa mbere ukaba utarakora subscribe cyangwa se sabone kanda subscribe kugira ngo tujye twibanira mu makuru n'ibiganiro byacu bya buri munsi ndabizi ntago ari henshi ukura amakuru y'ekipe ya Peri Football Club kandi angaha nkuzanira full package nkabiguhereza byose uko bikwiye kugenda gatanu kuri kagenzi ka ku mukanya gatoya mbere yuko wamba akira birumvikana tugiye kurebera hamwe amakuru ari kuvuga muri equipe ya Peri Football Club nyuma yuko abo bakinnyi nabwo tuza kubigarukaho ubwo ni liste ya 11 baza kubanzamo byinshi byavuzwe impamvu batabonye Tiger cyangwa se Shimwe Pierre mu myitozo ya equipe ya Peri Football Club nayirahari ngo wenda turayigarukaho namwe muraza kumerezaho ibitekerezo nako kandi bakinnyi benshi batandukanye by'umwihariko mu bikomeje kugenda bivuga ko Peri Football Club ishobora kuba yakogera abakinnyi batandukanye n'abakuru bakomeje kugenda avuga gusa nta kuri kwayo aha biguhari ngo na tuvuge ngo Peri Football Club yatangaje kigiye gusinyisha abakinnyi umubare runaka ibyo byo nta bihari ubwo twinjiye mu makuru ibyo ngibyo byo nta bihari cyo gukora ubuyobozi buvuga ko buri gukora ibishoboka byose kugira ngo burebere hamwe uko bwakemura iki kibazo cy'icya resulta ikibazo cya attacking line cyangwa se cy'umurongo w'imbere w'abarutahizamu birumvikane bigaragara ko harimo ikibazo Victor Mbaoma yego nibyo rutahizamu mwiza gusa ukenera kwa gukina habwa imipira kuko Victor Mbaoma nagaruta izamu za kwishakira baro ntagari zino karte za Bizimana Yannick ngo baze bavunde biyigira imipira no Victor Mbaoma ni rutahizamu n'abantu bamushidikanyaho ni rutahizamu uguma muri box cyangwa na niba mushaka kureba cyangwa se mushaka kumureba abantu muri kureba muza kureba uyu mukino muraza kureba abantu muza kureba uyu mukino muraza kubibona murebe Victor Mbaoma numwe mu bakinnyi baguma muri box ariko imipira babona akenshi ubona ko iteza ikibazo umuzamu wa adversaire cyangwa se ba myugariro ba adversaire ibyo ngibyo rero bikaba byaravuzwe ko Peri Football Club iri gushaka rutahizamu waza gufatanya na Victor Mbaoma bari batekereje kuri Prince Dube ingwe no munyazimbabwe ukinye ikipe azamu Football Club muri Tanzania gusa byo bisa nibigoye kuko Prince Dube ni umukinnyi uhenze cyane cyane ariko kumukura muri azamu byagwe na kereka wenda umutoza azamu abaye atamushaka cyangwa se kontra yabo iri kuraninga down cyangwa se iri kuraninga out cyangwa nyine iri kurangira byashoboka ko Peri Football Club yamubonera ku giciro cya make gusa havuzwe n'undi wo mu birwa bya Trinidad and Tobago bamwita Leon Moore cyangwa nabigarutseho w'imyaka 26 nawe aravugwa nk'umuntu rutahizamu waza gufasha Victor Mbaoma havuzwe ba Milton Karisa gusa Milton Karisa we
uko ndi kugenda mbikurisha ndetse nkagenda nkurura amakuru ntago arongera amasezerano muri equipe ya Vipers. Ni kintu cyatumye APR Football Club itamusinyisha mu bakinnyi yasinyishije ubwo yaguraga yajyaga ku isoko. Kalisa Milton mu equipe ya Vipers yarasigaranye amasezerano y'amezi 8. APR birebire avuga iti amasezerano y'amezi 8 kuri Vipers baduhenda baduca amafaranga menshi. Lawrence Murindwa ntagwa mutwara umukinnyi ku bintu biri aho ngaho ku mafaranga make. APR birebire avuga iti kadutegereze amasezerano ye agabanuka ibyibura mu kwa mbere cyangwa se igihe azabasita amasezerano nk'ay'ameza ngahe. Ibyo ngibyo birumvikana twajya kumugura cyangwa se tukabaza muri Vipers amafaranga akenewe tukayamuhereza. Na Kalisa Milton we yari ari tayari kuza muri ekipe ya APR Football Club kwezana n'ubu ari tayari, ndetse amaze no kumvikana we yari yamaze kumvikana na ekipe ya APR Football Club ko agomba kwizamo, ndetse APR yamuhaye salary ya miliyoni 5 z'amafaranga y'u Rwanda ku kwezi. Byari byamaze kumvikanwa, bari bamaze kumvikana. Urebye ikintu cyishe transfer ya Milton Kalisa numa n'amasezerano y'igihe kirekire afite muri ekipe ya Vipers, kandi APR FC nibwo iri kubaka squad, ntago nabo ntagi squad bayitumye ngo igende itijye mu matsinda ako kanya directly. Ni ibintu bigoranye cyane kuko niyo umuntu abarebye ubona ko ni ekipe itarahuza bigendanye n'uburyo bw'imikinire ya buri ekipe. Rero aka kanya ntago APR FC yahita ibya muri bijya kuri pressure yo kuvuga ngo irete ijya mu matsinda. N'abantu mu nkurike kandi ndabizi muri abakunzi ba ekipe APR Football Club, ibyo byo muse n'ababyibagirwa, byo byo muse n'ababyibagirwa, kuko kuba APR stadium mu batsinda ubu ngubu birashoboka ko nta n'ubwo izana yajyamo. Sindi kwica intege bigendanye wena no kuvuga ngo izahura na piramide ko nazazama ariko arazikubitaga. Gusa turebeye muri reality ekipe iri gukinana n'ubu iramenyerana, niba aramenya ngo runaka kina gutya, nubwo amaze mu myitozo igihe kirekire bagacyana n'imikino ya gishuti itandukanye. Ntabwo baramenya ngo APR Football Club ikina gutya, ikina itya football cyangwa se umupira wayo wubatse utya. No, izahura nibyo ishobora gusezerera Liga Ditka bigiye gukina mu kanya, bizava mu mukino, nabyo turaza kubigarukaho. Ikindi bizahita ihura na piramide ikipe y'inkuba, kuno mugabane n'imwe mu makipe arimo akomeye. Rwanda yasinyije umutarutayizamu Kongomani Fisto Karara Mayere, maziheruka kugura abandi bakinnyi kuye muri Al Ahly. Urumva ko ni ikipe ikomeye, gusa nanone ntabwo avuga ngo APR piramide zayikuramo ku buryo bworoshye. Yego, wenda amahirwe yo kuba wavuga ngo APR zakomeza itsinde piramide biragoye, gusa nanone ntabwo twavuga ko bidashoboka kuko ni football. Hari ubigeze kumbwira ngo umupira ugira abawudunda, ariko APR abawudunda bafite nanda, bafite abakinnyi bashobora gu match agaditi kishobora gusobanura ibintu byinshi ku hazaza ha ekipe ya APR Football Club, by'umwihariko muri ino mikino nyafurika. Munyemerere rero duhite twerekeza kuri list y'abakinnyi 11 bari bube kubanzamo. Ni probable ntabwo mvuze ngo abangaba cyangwa 100% cyangwa ijana abaza kuzamo ni Baborainap. Ni ibisanzwe n'impinduka nkeya zabayeho, abakinnyi bamwe na bamwe basubira hanze n'ibintu by'amavubi. Hari ibintu byinshi by'amavubi tuza kugarukaho. Urumva turaza kubigarukaho cyane. Mu gihe Kamanzi Gire yera ishobora kubanzamo bacyana gadi kugira ngo ibintu birusheho kugenda bigenda neza cyane. Gusa nizera ko mukomeje kubuga neza abantu mudukurikiye muri Zambia, abantu mudukurikiye mwibereye Leta Zunze Ubumwe za Amerika, mwese turabasuje cyane cyane. Ariko abantu muri Mozambique nkomeje kugenda mbona rwose komeje kugenda twaguka. Nibyo mbashimira abantu muri kubigiramo uruhare kabisa, ndabashimiye pe.
Cumi n'umwe bashobora kubanzamo mu izamu ni Pavel inzira nk'ibisanzwe, kuri kabiri ni Kapiteni Ombolenga Fitina, gatatu ni Ishimwe Christian, nabwo ni ibisanzwe. Prince Buregeya ashobora kuba hagararanye na Yunusu. Uko ibigaragara mu myitozo bisa naho ari byo bari gupanga, kimwe n'uko bishobora gutungurana Benjamin akaza muri defense hagati mu kibuga, Tadeo Luanga arajya hanze, harajyamo Ruboneka, Pichu na Shaibubu, ataki irajyaho Gilbert Mugisha, apa Masonge Bemor na Victor Ombaoma Chukwuemeka. Abo nibo bakinnyi bashobora kubanzamo kuri ekipe ya Peri Football Club, bakina ekipe ya Gadika, kugira ngo lineup niyo ngiyo bagomba kugezaho. Sambonye n'ibindi bivuga ko aha Peri Football Club yeze kuba ashobora gutera forufe, gusa byo ntagihamya gihari, tukakubigarukaho nyuma y'umukino, tubanje kureba ibyavuye mu mukino kugira ngo ngiye bahereze ibintu by'ukuri, de fact banze menye amakuru y'ukuntu ibintu byifashe, ubundi nze mbahereza nido ku bijyanye iyo nkuru. Bijyanye n'izo forfe, n'izo mpaga, ya turaza kubigaruka mu kino nuza kuburangiye, tumaze kumenya ibivuye mu mukino. Reka mbabwire nimukomeze mugire ibihe byiza, nitwa Janvier Mukama, gahunda za Sports Reporter Media zo tugenda tuzibagezaho umunota ku munota, mukomeze mugubwe neza.